Muraho, uyu ni Jean-Pierre Muhire kuva muri Ultimate Traders Company Limited, company nyarwanda igamije kwigisha abanyarwanda gukora ubucuruzi bw'amafaranga bukorewe kuri murandasi, uwo twita Forex. Reka rero uyu munsi twige isomo ryacu rishya ry'uyu munsi, ariko reka tubonane nyuma ya intro. Kuri YouTube channel yacu UTC FX, mbere yuko twiga isomo ryacu ry'uyu munsi rero, reka turebanze twibukiranye bimwe mu byo mwize twisomo ryashize. Mu isomo ryashize twize icyo bita spreads, aho twabonye ko spread ari ikinyuranyo kiri hagati y'igiciro aba broker cyangwa abahuza batugurishirizaho amafaranga n'icyo tuyabaguriraho. Tubona ko ikingiki rero ari cyo kintu gifasha ababoroka cyangwa abahuza bacu kubona babasha kubona inyungu muri ubucuruzi bwa trading. Twabonye icyo twita bid, aho twabonye ko ari igiciro wowe ushobora kugurishirizaho currency pair yawe uba wa ushaka gucuruza. Tubona icyo twita ask price, ko ari igiciro ushobora kuguriraho currency pair yawe, ushobora kuguriraho base currency iyo uri gushaka kugura iyo currency pair yawe. Ikinyuranyo rero kiri hagati ya ask na bid price nicyo twabonye ko aricyo twita spreads. Hanyuma twarebe hamwe nuko tubona amafaranga muri forex trading, aho twabonye ko tubona amafaranga tugurisha cyangwa tugura ama pair zacu, basic currency tugurisha cyangwa tukagura basic currency cyangwa rya faranga ryacu ryifatiza ukonye ko ryari baringana rimwe. Aho twabonye ko iyo ko muri currency pair, iyo utekereza ko ifaranga ryifatiza ryo twise basic currency riraza kuzamura agaciro ugura iyo pair, watekereza ko riraza guta agaciro ugereranyije na cote currency cyangwa rya faranga ry'ikigereranyo, ukaza kugura iryo ukarigurisha. Ni ibingibi rero twize mu masomo yacu. Twizere ko ubyibuka, niba utabyibukisha kujya kuri link iri kuri screen yawe hejuru ukibutsa ibijyanye n'iri somo. Tudatinze rero reka turebere hamwe isomo ry'uyu munsi, ariko nkwibutse ko niba uri mushya kuri YouTube channel yacu UTC FX, wakwiyandikisha ku rubuga rwacu kugira ngo uzamenye igihe tuzatwasohora irindi somo, kandi tukagusaba kugira ngo ukande like, uraba uteye inkunga urubuga rwacu, hanyuma ukore na share cyangwa usangize aya masomo inshuti n'abavandimwe kugira ngo nabo babashe kumenya neza uburyo bashobora gukora ubucuruzi bw'amafaranga bukore kuri murandasi, yaba bashaka kubikora nk'umwuga cyangwa bashaka kubikora kugira ngo babashe kubona ubundi buryo bwo kwinjiza amafaranga mu buzima bwabo bwa buri munsi. Ngira ngo rero uyu munsi tujye kwiga mu buryo bwimbitse cyo twita risk management. Nibwire ko ndatekereza neza ko atari ijambo rya mbere mu matwi yanyu niba tumaze igihe tubana kuri uru rubuga rwacu, kubera ko iri jambo twarikoresheje muri trading psychology, aho twabonye ko ari ikintu kimwe mu bituma abantu bashobora kugira poor trading psychology, kandi bikaba byatuma batabasha kunguka muri ubu mwuga wacu dufite wa forex trading. Risk management rero ni iki? Risk management ni amategeko cyangwa ari uruzi wowe wishyiriraho, ana amategeko n'ingamba wishyiriraho ugomba kubahiriza mbere yuko ukora trades cyangwa mbere yuko ugura cyangwa ukagurisha amafaranga kuri muri forex trading cyangwa mu isoko ryacu, kugira ngo mu gihe isoko niritagenda uko wari wabiteganyije bitaza kukugiraho ingaruka nini cyane. Icyo nicyo twita risk management, ni gushyiraho ingamba ndetse n'amabwiriza wowe kuyawe ku giti cyawe wishyiriraho wubahiriza buri gihe ugiye gukora trade cyangwa ugiye gukora ubucuruzi bw'amafaranga kuri murandasi, kugira ngo mu gihe isoko niritubahiriza ibyo wakoze bitaza kukugiraho ingaruka mbi cyane. Harimo abantu benshi barwara ibifu, bakarwara umutwe, yewe harimo n'abiyahuye kubera forex trading, ni ukubera ubucuruzi bitewe n'uko baba batabahereje iki kintu cya risk management. Ni ukuvuga hari ikintu cyiza cyane dukoresha muri forex, ni ukuvuga ngo n'abanyarwanda barakivuzeho baravuga ngo ntugapime uburebure bw'inyanja yabwawe n'amaguru abiri, kubera ko nusanga ari ndende uzaborohama birumvikana, ahubwo upimisha ukuguru kumwe. Ibyo rero ni byo twita risk management.
ugomba kubyitaho cyane kugira ngo uzabashe kunguka mu gihe kirambye turaza kubona mu buryo burambuye icyo bishatse kuvuga cyane. Abantu rero benshi bakora ikosa ryo kumva ko bashaka kubona amafaranga menshi cyane vuba cyane, nyabwo twarabibonye muri trading psychology, bigatuma bafata risk irengeje urugero cyangwa nini cyane kuruta iyo bakagombye kuba bafata, aribyo bibaviramo ingaruka iyo bitagenze neza, kuko kufata risk nini niko niyo ibintu bitagenze neza nabwo uhomba amafaranga menshi cyane. Iyo uhombye amafaranga menshi cyane rero kuri konti yawe bishobora kugira ingaruka ko bita bigira ingaruka ku mitekerereze yawe, bikaba byakuviramo uburwayi iyo ukomeje kubikora cyane. Ndetse nkuko nabivuze haruguru, hari ingero zimwe z'abantu bagiye bayahora bitewe nuko bahombye imitungo yabo yose bari bafite muri iyi forex. Byumvikane neza, ntabwo forex trading ari urusimbi aho ugenda ugatera cyangwa ibiri yabarezi uvuga ngo nibitabyare ntebero bizabyara inama, ahubwo ubu ni ubumenyi buhanitse dukoresha cyane, twizeye ko mu gihe kinini tuzabona amafaranga, kandi mu gihe mwaza kurikiza ibyo tubabwira ahangaha nta kabuza ko mutazabura kubona amafaranga. Hari ibintu rero bimwe na bimwe twitaho cyane iyo turimo gukora iyi risk management. Icya mbere muri byo ni nko gukora icyo twita position sizing, icyo twita gushyiraho icyo twita stop loss cyangwa impagarika gihombo ku isoko ryacu tuba dukora. Ikindi ni nko kwita cyangwa kugenzura neza amarangamutima yacu mu gihe turimo dukora ubucuruzi bw'amafaranga yacu bukorewe kuri murandasi. Ibi bintu bitatu mu by'ukuri rero iki cya marangamutima yacu nyango twarakivuzeho muri trading psychology, iki cyo gushyiraho impagarika gihombo tuzakibona nacyo mu minsi iza nitutangira kwiga uburyo bwo kwinjira mu masoko. Reka uyu munsi ahubwo tuze no kuvuga kuri iki ngiki cya position sizing kugira ngo nacyo tubashe kukimenya. Reka turebere hamwe rero kubera iki tugomba kwita kuri risk management cyangwa kubera iki tugomba kwirinda cyane iyo murimo turimo tujya gukora ubucuruzi bwacu bw'amafaranga bukoreye kuri murandasi. Nk'uko nabivuze, ntabwo igihe cyose amasoko azubahiriza ibyo twabonye kubera ko hari ibintu byinshi bituma isoko rigenda cyangwa ishobora gutuma isoko rihinduka. Tuzagenda tubibona bimwe na bimwe mu minsi iza, bimwe mu bimwe bishobora gutuma isoko rigenda kandi bishobora guhinduka. Ikindi, isoko uko rimeze ushobora kuba rifite ibyo gukoreka kanya ariko mu kanya bikaza guhinduka. Urugero rwa hafi dushobora gukoresha, tuvuga urugero niba uri umugabo ukaba wasize umugore mu rugo, ushobora gusiga umugore wawe yishimye ameze neza sheri shushu, ariko niba wagiye ku kazi ugataha nimugoroba nta gihamya na kimwe kiba gihari kikubwira ko ushobora gusanga umugore wakishimye nk'uko wari wamusize, bitewe n'uko ashobora guhura n'imbogamizi cyangwa ibibazo byinshi n'ibintu bimubangamiye mu gihe cy'umunsi we byutamenye, bikaba byatuma uburyo yitwaye uburyo urasanga ameze bishobatandukanye n'uko wamusize ameze mu gitondo. Muri forex na ry'isoko nuko rimeze, isoko rishobora kuba rikutwereka muri aka kanya yuko rifite icyerekezo cy'uko base currency cyangwa rya faranga fatizo ryacu riraza kuzamura agaciro, ariko mu by'ukuri ntabwo ubuzi neza ijana ku ijana ibintu bishobora kubaho mu isaha imwe ikurikiraho, mu masaha abiri, mu masaha atatu, ku buryo ushobora kuvuga ijana ku ijana ko iryo soko rirakomeza niba wabonye ko rigiye kuzamura agaciro ko rirakomeza kuzamura agaciro. Ibyo rero nibyo bituma dushyiraho umwitangirizo, bigatuma dukora iyo risk management yacu. Rero gukora risk management icya mbere bizatuma konti yawe utayitwika cyangwa utayangiza ngo irangire. Kadufate urugero hano, reka dufate urugero rw'umuntu ufite konti y'amadolari 300,000. Iyi ni konti yawe, katubyandike mu Kinyarwanda kuko turi kuvuga mu Kinyarwanda hano noneho byo. Hanyuma uri gufata, ukaba ari gufata risk y'icumi ku ijana bya konti ye, ni ukuvuga akaba ari kurisika amadolari 300,000 kuri trade ye. Ni ukuvuga uyu muntu aramutse agize ibyago byo guhomba trade 10 zikurikiranye, urabona ko konti ye yaba ihindutse
zero yaba amaze gomba amadolari ibihumbi bitatu ayangana ni amadolari ye yaba avuye kuri konti ye bishatse kuvuga ngo konti ye yasigara ingana na zero bitewe n'iki kubera ko ya ari gufata risk nini cyane ku gishoro kiwe byumvikane bimenyekane neza ko nabantu bunguka bafite amafaranga menshi cyane ku rwego rw'isi bayakuye muri forex birashoboka cyane ko ushobora guhomba trade 10 zikurikirana. Ubu rero mu gihe wafashe risk ntoya ibi bizakurinda ko ushobora kuba watwika konti yange sigare zero. Urabona ko amafaranga amadolari 300 asaga ku manyarwanda ageze kuri miliyoni hafi 3 nibindi kandi murabizi mu Rwanda kugira ngo ubashe kubona miliyoni 3 ntabwo ari ikintu cyoroshye. Urumva rero kuba wazuka yafata ukajya kuyaha isoko rikayajyana kubera ko wakoze risk nabi ibi bintu ntabwo ari byo. Icyakabiri risk management izagufasha izatuma ubasha kunguka mu gihe kirambye. Mu gihe kirambye ubuzabona ibigufasha kuba wabona inyungu. Ibi rero nibyo dukora muri forex ntabwo muri forex dushaka kunguka umunsi umwe ahubwo tuba tugamije gukora kunguka mu gihe kirekire. Business ntabwo tuyikora nk'urusimbi aho urajya ku kiryabareze cyangwa ukajya muri casino ugashyiraho amafaranga ugahita ngo ukabona amafaranga menshi ugacyura millionaire. Ngira ngo abanyarwanda murabizi ko baravuga ngo nta wubaka inzu ntabwo ushobora kubaka inzu umunsi umwe ikindi nta n'umwana uvuka ngo yuzure ingobyi. Byanze bikunze rero niko n'ubukire bigenda n'ushaka amafaranga muri forex bizasaba igihe. Icyo gihe rero bisaba ko ugira risk management nziza. Reka tubonye dukomeze kuri urugero rwa hano turebe urugero kuri wa muntu ufite konti ye y'amadolari 300 hanyuma akaba afata risk ya 1%. Uyu muntu kuri naramuka abaye nawe agahomba trade 10 pardon gato no kuvuga 10% byiri ya konti yacu urumva ko yazaba ari 1% azaba ari amadolari 30. Urabona uyu muntu nawo aramutse aje agahomba trade 10 ubwo twari twabonyara ya hejuru uyu wa mu byukuri yaba ahombye amadolari 300 gusa kuri konti ye. Bishatse kuvuga yuko nyuma ya trade 10 ahombye yaba gifite amadolari ageze ku 2,700 kuri konti ye. Urabona ko atandukanye n'uno twari twavuze mbere uri kurisika amafaranga menshi cyane kuko twabonye ko uko ufata risk y'amafaranga menshi ni nako ugira n'igihombo kinini. Kuri aya makora dolari 2,700 ubu kiri mu isoko. Ni gute rero ibi bintu bizagufasha kuba nubwo twari tumaze kubivuga hano ko kugira risk management nziza bizatuma uba umukora amafaranga mu gihe kinini. Reka tubirebere hamwe turebe uburyo bishobora kutumba mu gihe kirambye ugira amafaranga ahagije. Reka tuvuge dukomeze kuri urugero rwacu tuvuge ni konti y'amadolari 300 uri kuri risika 1% bya konti yawe ni ukuvuga amadolari 30 kuri trade imwe. Iyi niyo twita niyo risk yacu. Reka tuvuge ukoze trade 100 urumva trade 100 ntiwazipfa kuzikora mu munsi umwe. Tuvuge ukoze trade 100 hanyuma trade 60 zirunguka hanyuma trade ubwo byumvikane ko trade 40 zizaba zahombye. Byumvikane neza ko niba wahombye uri guhomba amadolari 30 wakunguka n'amadolari 30. Urabona ko 30 ukubye na 60 uzaba yungutse amadolari 1,800 hanyuma abe yahomye amadolari 1,200. Ikinyuranyo cy'ibi ngibi uzasanga ari amadolari 600. Urabona ko nubwo dufite trade 40 zahombye mu gihe kirekire ko bitewe n'uko twari turi kuriska gufata risk ntoya amadolari 30 gusa kuri ku isoko ryacu kuri trade imwe. Urabona ko nyuma ya trade 100 twakoze nubwo wahombyemo 40 ariko konti yawe izaba ari iki izahita ihinduka amadolari 3,600.
ukore amadorari 600 rongera ngo no mushara abantu benje kandi ndakubyiza kuri bite no mutrader uri wa uri nko muskarupa cyangwa mu day trader is trading no shura kugikora mu gihe cy'ukwezi utekereze rero mu byukuri no mu gihe cy'ukwezi ubashe kwihemba amadorari 600 urabona ko yaba ari amafaranga ashimishije kandi ameze neza ni kuri ya rero risk management ishobora kugufasha kunguka mu gihe kirekire hanyuma ikindi icyo tutangaho inama mu byukuri niba ushaka kunguka cyane ushaka gukora cyangwa ushaka gukora business ubucuruzi bw'amafaranga ukore kuri murandasi nk'ubucuruzi dutanga inama yo kuba utafata risk irengeje 3% bya konti yawe kubatangiziho tubagira inama yo gufata risk ya 1% bya konti yawe ndetse na 0.5% tujya tubitangamo inama kugeza igihe wumva ko amaze kumenya neza uburyo trading ikora ukabona uri kubasha gukora amafaranga mo hariya akaba ari bwo wazamura risk yawe ariko nabwo nubwo wayizamura ntabwo tutanga inama ko utarenza 3% bya konti yawe kuri buri trade ukoze tuzakomeza kugenda tubibona kubera ko ibindi nibyo bizagufasha ko tumaze kubibona haruguru kutuba wakorera amafaranga menshi mu gihe kizaza Nisere ko rero mwumvishije icyo risk management icyo ari cyo ndetse n'icyo bimaze n'icyo bitumarira muri ubucuruzi bwacu bw'amafaranga hari ibintu bitatu rero twabonye haruguru twitayo turi gukora risk management harimo position sizing tubonamo gushyiraho imagarika gihombo ndetse no gucunga neza no gukontrola amaranga mutima yacu mu gihe cy'ubucuruzi reko uyu munsi ngo twabize turebera hamwe kuri cyo twita position sizing position sizing ni iki Position sizing ni ukumenya neza umubare wa unite umubare cyangwa ingano y'amafaranga yacu turaza gucuruza ngira ngo niba muraza kugyuka tujya kuri twiga isomo bita lots atwonye kari igipimo cy'amafaranga tugenderaho ducuruza mu bucuruzi bw'amafaranga yacu aho twonye standard lot size mini micro na nano lot size twisere ko tubyibuka n'umutubyibuka mushaka kujya kuruga rwacu rwa internet wawa@ultimatetraders.rw cyangwa mukajya muri video zacu za YouTube nabwo muzazisangaho hanyuma n'ukumenya umubare wa inite cyangwa ingano y'amafaranga uraza gucuruza kuri yo trade yawe kuburyo mu gihe iba kandi igomba kuba ihuye na risk yawe ushaka gufata kuburyo biramutse bitagenze nkuko wari wabitekereje udahomba amafaranga menshi arenze ayo watekerezaga iyo niyo twita position sizing kugira ngo urabashe gukora kumenya inite cyangwa ingano y'amafaranga uzajya gucuruza hari amakuru ubukenewe icyambere ubukeneye no kumenya konti yawe cyangwa ingano y'amafaranga ufite kuri konti yawe ugiye gucuruza ugomba kuba uzi isoko ugiye gucuruza hanyuma ugomba kuba uzi na risk yawe ugiye muri pourcentage ugiye gufata kuri yo trade ugomba kuba uzi na stop loss cyangwa impagarika gihomba uzafata muri pips hanyuma ukaba uzi n'icyo igiciro isoko ririho kuvunjaho Iyo maze kumenya ibi bintu ubasha kumenya ingano y'amafaranga uraza gucuruza ku buryo bitaraza gutuma uhomba cyane. Reka turebere hamwe rero uko bakarikira iyo position sizing uburyo babibara na kindi position sizing yashizangana n'amafaranga ushaka kuri kufata risk cyangwa amafaranga uri kumva wiyemeza kuba wahomba kuri yo trade ukagabanya na lot size yawe na stop loss yawe muri people ukubye na gaciro ka people imwe nizere ko mwibuka neza ko twabonye ko bakarikira people niba utabyibuka neza nabushaka kujya ku rugo rwacu amakuru menshi ariho ubu kugira ngo urebe uburyo bakarikira iyi people reka dufate urugero turebere hamwe rero uko bikora kugira ngo uzabashe kubimenya ariko byumvikane neza ntabwo bizakenera kugenda ukora imibare buri gihe kubitewe nuko bitewe nuko iterambere mu ikoranabuhanga rigenda rigera imbere dufite ama program cyangwa ama software yadufasha gukarikira ibi bintu turaza kubereka imwe muri zo n'uburyo ikora kugira ngo muzajye muyifashisha mu buryo gutrendinga kwanyu kwa buri munsi reka tuvuge urugero ushaka gucuruza idolari ipoundi ryabongereza n'idolari ry'abanyamerika ufite konti y'amadolari 10,000
ushaka kuriska rimwe ku ijana bya konti yawe hanyuma GBP USD iri kuri rimwe n'ibice 36,575 ikaba iri kuri resistance ushaka kuyigurisha kubera ko iri kuri resistance tuzabona resistance nacyo icyari cyo ntibibatera ikibazo mu bisi mike tuzabibona hanyuma ushaka gufata na stop loss ya people 200 nikute uzamenya position size uzakoresha kugira ngo utaza guhomba arengeje rimwe ku ijana byumvikane neza muri forex abantu benshi kituma bahomba ni ya risk management nkuko twabivuze hariya abantu bita cyane kubyo baraza kunguka aho kwita cyane kubyo bashobora guhomba niba ushaka kuba rero kunguka no kuzabona amafaranga muri forex ugomba kwita cyane kucyo urahomba ibintu bitagenda neza kuruta icyo uzabona nibwo bizagufasha gutinda muri risoko ndetse no kubibonamwo amafaranga no kuvuga rero rimwe ku ijana by'amadolari 10,000 na amadolari 100 hanyuma agaciro iyo isoko ryacu rigiye PP imwe kuri GBP USD kuri standard lot size niba tubyibuka neza twarabibonye mutabyibuka ko twagushisha kujya ku isomo ryacu twigishijeho izi za lot size twabonye ko agaciro ka PP mu isoko ryacu kuri GBP USD giye PP imwe biba ubonye cyangwa wungutse cyangwa uhombye amadolari agera ku 10 hanyuma tukafasha stop loss ya PP 200 reka ibi bintu tubishyire muri ya formula yacu kugira ngo turebe icyo tuzabona amafaranga tushaka kumva dushobora kuba twahomba kwa rya soko na amadolari 100 hanyuma stop loss yacu muri PP ni PP 200 agaciro ka PP imwe na amadolari 10 ibintu n'ibindi bikora iyi mibare turabona unite 0.05 ya standard lot size cyangwa cya gipimo fatizo cyangwa akari nabyo bingana na micro lot 5,000 kuko niba tubyibuka neza ko twabonye ko micro lot size imwe ingana na ninite 1,000 ibiro nibyo turabona yuko gatanu tugabanije 1,000 nibyo turabona 0.005 kuko aba broker bamwe bashobora gutanga ziriya unite muri unite cyangwa ukabitanga mu maroti icyo bakora byose ugomba kubuzi ko bingana kandi ngira ngo turabyibuka neza ubaye ufite ikibazo utabyibuka neza cyangwa cyo utari kubonamo hano ushobora kwandika muri comment y'iyi video hanyuma tuzishimira mu kugufasha kuko rero nari nabivuze bintu kugira ngo umenye uko bigenda naho bituruka ariko mu byukuri hari ama programu menshi cyangwa ama software byo twise calculator cyangwa bita calculatrice nkuko tubivuga mu Kinyarwanda zibasha kufasha ukarishye kuba wabara biriya bintu kabimenya utagombye kujyamo hariya imwe rero muzizi cyane niyo bita my fx book ntabwo ari yonyine hari izindi nyinshi cyane ku isi ariko ingi ni kunze gukoreshwa n'aba traders benshi cyane ku isi reka rero turebere hamwe uburyo ikora na kindi ukeneye kugira ngo ibyo bishoboke ujya ku rubuga rwawe ukandika kuri browser yawe tuvuge Chrome tuze browser ni nka Chrome Firefox Internet Explorer ukandikamo www.myfxbook.com hanyuma ukinjiramo ujya kuri browser yawe ugashyiramo www.myfxbook.com warangiza ukaza hano urahabona handitse FX calculator ukajyaho hano numara kujyaho FX calculators zawe zirimo hariya zizafunguka hanyuma warangiza urano ko hariho calculator nyinshi cyane ariko mu byukuri twebwe dukeneye ubu ngubu muri aka kanya ni yingi ya position size calculator no kuvuga niyo uzajyaho uyifungure numara kuyifungura urano kwisahita ifunguka hano nkuko twa twavuze mu bintu ukeneye ukeneye kumenya isoko ushaka gucuruza iyo kwa dufite hariya yari GBP USD cyangwa ipoundi ry'abongereza ndetse ni dollar ry'abanyamerika uhita ushyiramo hariya warangiza ugomba kuba uzi konti yawe uko ingana konti yacu yanganaga n'ibihumbi 10 hanyuma twabonaga ko risk ushaka gufata ni rimwe ku ijana
stop loss yacu yari pips 200. Iyo umaze gushyiramo bira bintu nta kindi uraza ugakora ugakanda hano handitse calculate isoko ryawe, hanyuma ikarikireta ihita ikuzanira imibare yawe yose wari ukeneye hano. Ni ukuvuga mu mafaranga hano ushatse kuvuga ngo iki amafaranga ushobora guhomba kuri ya trade biramutse bitagenze neza. Ni ukuvuga isoko rigiye pips 200 mu cyerekezo kitari cyawe, wahomba amadolari ageze ku 100 yonyine gusa. Hanyuma urabona ko ugiye gutradinga inite 5,000 ariyo twabonye ko bingana na micro lot size 5 cyangwa bikaba bingana na standard lot size 0.005. Ngira ngo mbona ko muri afromira 10 ibingibi twari twabonye niko bingana. Nuko nguko rero dukoresha calculator kugira ngo tubashe kumenya position size yacu tuzakora. Ibingira bikaba bidufasha kugira ute kugira ngo tumenye neza ko amafaranga dushaka guhomba kumva dushobora kuba tukomba ntibigire cyo bidutwara muri maranga mutima yacu cyangwa mu mitekerezo n'imikorere yacu. Abari kugira ngo tubihuze kugira ngo ibintu biramutse bitagenze neza tutaza gutungurwa tugahura nibyo tutatekerezaga. Nibyo rero twashaka kwiga muri uyu munsi kubijyanye na risk management ndetse na position sizing. Niba ushaka kumenya amakuru arenzeho kuri ibi ngibi cyangwa ariko tumushaka kujya ku rubuga rwacu ngo rugaragare kuri screen yanyu, hanyuma ukaba mwabona amakuru arenze kuri ibi ngibi. Ikindi niba uri mushya ku rubuga rwacu turagusaba kugira ngo yandikishe kugira ngo iri somo ritaha utazarihomba, kandi ukande like uraba uteye inkunga urubuga rwacu ndetse unasangize cyangwa ukore share ku nshuti zawe n'abavandimwe kugira ngo nabashe kubona ubu bumenyi turimo gutanga ku buntu bwiza cyane bwo gukorera amafaranga kuri murandasi. Reka dusoreze ahangare tuzabonane mu isomo ry'ubutaha. Murakoze.